Ntukigire wemera ko ibihe bikomeye bikwereka ko uri umunyantege nke, ahubwo bigufasha kwibuka neza neza imbaraga zawe z'ukuri. Mu buzima, buri wese ahura n'ibihe bigoye, ahura n'ibigeragezo, ahura no kubura amahirwe, ahura no kunengwa n'abandi cyangwa guhangana n'ibibazo bikomeye. Ariko siko ibibazo byose biba bigamije kukubabaza. Ahubwo umuntu w'umunyabwenge, umuntu ureba kure, umuntu wumva hari aho ashaka kuva, hari n'aho ashaka kugera, aho ngaho niho ubona, cyangwa se ibyo bihe nibyo bikwereka ko ufite imbaraga z'agatangaza utari uzi ko nawe ufite. Nta mutima uhamye uhugira mu gucika intege. Komeza urugendo, kuko buriya n'imvura iragwa ariko birangira ihise. Ntuzumve yuko ibyo bibazo bizarangira. Nibitagusigira isomo, uzaba ufite ikibazo. Iyi ni nayo mpamvu buri munsi, buri uko bukeye, buri uko tugize umunsi mushyashya, tugira amahirwe yo kumva inama y'umunsi mugezweho na Big Win TV, naho jye n'icyubahiro. Imbaraga buriya ntizigaragarira mu gutsinda gusa, ahubwo buri imbaraga no mu kudacika intege nabyo bigaragaza umuntu w'umunyabwenge. Buriya n'abahanga bavuze yuko mu gihe wumva ugiye kuva ku izima, ongera ugerageze nibura rimwe. Niba wumva ushaka kugera ku ntsinzi, ukumva ugiye kumanika amaboko, ukumva byakunaniye, nibura ongera ugerageze rimwe cyangwa se karenze wenda nka gatatu. Igihe twebwe twumva ko twananiwe, nibwo biba bigiye gukunda rwose. Ibyo ntibizaguca intege, uzongere ugerageze rimwe, kuko buriya mu buzima ibyo utekereza buri munsi nibyo bigena uwo uzabe w'ejo. Ibitekerezo byawe nibyo bikubakira. Niba utekereza gutsinda, ukaba utekereza kuzamuka mu buzima bwawe, ukava hamwe ukagera ahandi kandi hashimishije, ukaba utekereza gukira, ukaba utekereza no kongera ingufu mu buzima bwawe, mu byo ukora bya buri munsi, ibyo bizaganisha ku ntsinzi. Ibyo bizakurura ibikorwa n'imyitwarire byose biganisha ku ntsinzi. Ariko niba uhorana ubwoba, uhorana gushidikanya, uhorana no kwigaya, ibyo byose bizaganisha kutagera ku ntsinzi ushaka kugeraho. Ibyo nibyo bizakubuza kugera aho ushaka kugera. Menya yuko ubwonko bwawe bwumva neza neza ibyo ubuvugisha. Niyo mpamvu amagambo uvuga kuri wowe, akenshi ujya uvuga amagambo mazima, amagambo meza, amagambo yubaka kandi yuzuyemo kwizera. Ibyo nibyo bizakugeza ku ntsinzi. Ibyo utekereza buri munsi nibyo bigena uwo wowe ejo. Ntushobora gutekereza ibintu bizima mu gihe wirirwa ureba ibintu bipfuye, mu gihe ufite inshuti mbi, mu gihe ufite abantu bumva badafite icyerekezo, badafite aho bava, badafite n'aho bajya, ba bantu biyahuza ibitabi, ba bantu bakunda abakobwa cyangwa se ba bakobwa bakunda abagabo, kandi weho ubizi neza kutarangirika. Menya yuko ibyo ugaburira ubwonko bwawe bwa buri munsi ari byo biguha destiny zawe, ari byo bikugeza ku ntsinzi ushaka. Menya ubwo rero isomo ririmo aha ngaha ni iri: menya ibyo uganiriza ubwonko bwawe, kugira ngo ubwonko bwo bumenye icyo buzaguhereza, bumenye icyo buzakubakira ahazaza. Iyi ni inama y'umunsi. Nk'uko nabivuze, ngiye banyita Cyubahiro. Niba wayikunze, nta kabuza wakora subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi kuri Big Queen TV. Inama y'umunsi nakagaruka. Ciao, ndabakunda.